Indirimbo yaminiye numva ni indirimbo yumva igufasha kumva ko nawe ushoboye ikuramo ikize cy'uko ushoboye cyane natsindiye Techno Spark kabiri kugeza ndumva ndishimye cyane telefone yanjye izamfasha mu byo gukuruza n'ubusanzwe byo nakoraga kwinjira muri promotion ntabwo ari ibintu bigoranye ni ibintu byoroheje cyane kuko gukoresha umubare wa MTN ni ukanda akanyenyeri 154 akanyenyeri 6 urwego deni ugakurikiza amabwiriza Ishimire intambwe utera wubaka ejo hawe uryoherwa n'impano YOLO yakugeneye hari nka televiziyo amafaranga menshi laptop smartphone ikosora n'ibindi byinshi bigutegereje kanda akanyenyeri 1 5 4 akanyenyeri 6 urwego maze wizihirwe everywhere you go MTN